nk'abana bose nyine uko bavuka ibihimba byose bikwiriye hanyuma uko nagiye nkura rero pole pole ndarwara inyuma y'uko kurwara rero haza kuzama akantu k'agakomeri quelque part gutya ako gakomeri rero niko kateye kuca mu kuguru hari ibintu twakoraga bya le 8 mars na iby'abamama umunsi mukuru w'abamama ku isi ari ukuntu twagiraga le 8 mars ni itariki 8 z'ukwa gatatu z'ukwa gatatu sorry mars wenda abantu tumva France sinzi ko naringiye urumva baguraga ibitenge bageza abakobwa bose nyine bamaze kubyiruka nyine bazoja kudefiramo urumva ndebe bakanyima kandi uri umukobwa kandi ndi umukobwa wo muri ico kigero ntagenda gufataga nk'abandi apana we apana urumva ico kera nkumva kera kirahantu urumva nta muntu wakubwiraga ko utazabyara ibyo byose si byo kuvuga ahungu benshi bo akaza kuntereta nabi mani bari baza gutereta umuntu ukamubaza ibyo kubyara hasi urubyaro ni induruzi ibyo kubyara gutakubwira gute ngo shango nukuri ngaro rukobwa rwiza ariko nyine ndi gutinya kugutereta buriya se wabyara umuntu agushatse urumva icyo kintu urumva ubwo bugoryi we ubugoryi n'abandi kuri umva biri kundya ahantu nyine arababwira yuko njyewe ntimunshakire umukobwa hari uwo nifitiye uramufitiye iminsi yose tutabizi ngo arahari pe kandi niwe nzashaka urumva badaye aramubwira ngo nindi aramuvuze nyine umuntu agenda kuvuga muri famiye umukobwa runaka niwe tuzakundana niwe tuzashakana amvuge rero ibibazo birabaye nkuko bari banzi biraba pe intambara iwe yaragukundaga byanyabyo byadanje yagusezeye gute none nyine yaraje arambwira ibyabaye nyine ariko arambwira ngo ntabwo nemera uko bigenda kose nibashake bance mu muryango ngenda rero ndi mwana kweri bamuce mu muryango kubera njyewe ibyo bintu kweri nanjye ubwanjye sinubyibabarira avuga sha buri umuryango ni ikintu cy'ingenzi hari igihe waguca mu muryango nkazoja kukubera ikigeragezo. Yes, bakunzi ba The King TV ndabasuje kandi bifurije ibihe byiza aho muri hose hatandukanye ku isi. Bahaye ikaze mu kiganiro cy'umunsi wa none. Ni ikiganiro kidasanzwe kuko kuva natangira gukora kuri YouTube channel ndatekereza maze nk'imyaka ibiri muri 3 nari ntaraganira n'umuntu ufite ubuhamya bumeze nk'ubw'uyu mama muri imbere yacu kuri screen za The King TV. Murabona iruhande rwe hari imbago byumvikana yuko ashaka kuba afite ubumuga fulani mwe mutari mwamenya nibyo tugiye kuganira ariko mbere yuko tuganira ndasaba yuko mukomeza mugakora subscribe na share na comment reka musabe yivuge niturangiza twinjira mu kiganiro neza tumenye uko byagenze tumenye n'icyabiteye kuko byanga byakunda ntago ariko yavutse so ngo ikaze murakoze cyane amazina nitwa Nyambibi Antoinette ndi umunyamurenge mvuka muri Kongo mu bibogobogo mbere navugaga ngo ni Bubembe barabyanze habaza kunkosora ngo ntabwo ari Bubembe ngo abanyamurenge tuba mu bibogobogo umva naho mvuka yego witwa Nyambibi Antoinette Nyambibi Antoinette wenda ku bantu ari kumubona kuri kamera wenda batazi uriwe wakwivuga gute wenda mu bijyanye na status? Kubatanzi ndi umumama w'umuseribateri umufiyemere yego ni umufiyemere tugiye kuganira ni umumama mwiza cyane ngira ngo muri kumubona sindatekereza sinyambere ubikubwiye
bo barabivuga ariko ntabyo mbona. mwiza Ntabyo mbona. ntabyo ubona Wapi? uza wireba Ndireba nyine nkareba reka ndebe ubwo bwiza nkagenda wapi. Ntakigenda. nukuri Ni ukuri pe. ubundi nta muntu uza wireba nta muntu uza wimenya nako Ndabizi se. ntabwo wakwimenya ariko nyine ibyo byumva kuri mwiza Murakoze cyane reka mbyemere. ugomba kubyemera nimba abandi barakubwiye ntiwabyumva nanjye mbaye nimba barakubwiye ari 10 baba 11 ugomba kubikonfirma ukavuga yuko ari byo. Amen. Nyine rimwe na rimwe abantu bavuga kubera nyine bashaka kukufurahisha tu. Oya. Ariko ntari ubwiza nabwo turabukunda. Bwiza ni bwiza. Ni ibya mbere. Twari abantu benshi bajya bifuza ko babwira ko ari beza ariko ntibikunda. Cyane cyane abamama dukunda ubwiza. Mukunda ko babwira ko tubwira ngo turi beza, urasa neza, wambara neza, uraberewe. Kandi nawe ubwawe uzi yuko wakiri kuvamo. Kawe ugahita usheberera nyine. Nibyo. Merci. Ariko bameze nk'abana. Ko nukuri. Nyine babashuka nawe ukabyemera kandi ubizi neza nk'aho bari kukubesha ariko nyine kavuga buri muntu afite ijisho ritandukanye n'iryundi cyane. Wavukiye he wakuriye hehe Antoinette? Navukiye mu Bibogobogo. Mu Bibogobogo. Ndi umunyamurenge umumambre. Wavuze umwishwa waki? Waba umwishwa? Ndi umwishwa w'Abongera. Ndi sogokuru wa reka kumbwira. Ndi serious. Nibyo? Wasanga ndi nyokorana. Turaza kwibwirana turangije ikiganiro. Wavukiye mu Bibogobogo urahakurira? Navukiye mu Bibogobogo. Sinahakuriye ariko nyine mbere numvaga nifuzaga yuko nohakurira. Ubwo se nifuzaga. Sinobivuga gute. Nyine igihe nakuze mbona abandi bana b'abamambre nyine ko bameze nanjye nkumva nshaka kumera ko nkavuga wenda iyo nza gukurira iwacu byari kuba byiza ko bameze gute wabonaga nyine ukuntu bari bakundana bakunda amakorari amakanisa ndebyo byose wapi ntabwo nari mbibamo nyine nkumva nyine ntabwo ariko narezwe. Nose ntiwarezwe n'abamambre? Oya. Warezwe n'abahe? Ni birebire. Oya turaza kuhinjira. Turahinjira ariko mbwira gato warezwe n'Abakongomani. Mama wanjye ni umubembe. Mama wawe? Papa wanjye ni umushi. Wewe? Oya. Ntabwo ndabyumva neza. Mama wawe? Mfite ababyeyi benshi. Okay, abo ngabo ni abandezi nibo babyeyi banje bandeze. Abambyaye n'Abanyamurenge. Okay. Wenda tutaragera hariya banze binsobanurire neza. Ni gute wabyawe n'ababyeyi b'Abanyamurenge ugasanga uri kuregwa n'ababyeyi babashina? Nyine urumva igihe sinzi wenda turaza kubivugaho badaye. Igihe narwaye nyine baranciye ukuguru. Papa wanjye rero w'Umunyamurenge aramfata turagenda mu Rwanda. Tugezeyo turatuye biba ngombwa ko agaruka muri Kongo. Kugaruka muri Kongo nanga nkwasiga mu Rwanda. Muri Kongo ansiga ahantu kwa mukuru wiwe. Intambara ziraba ntabwo zari zabaye ariko zari zigiye kuba nyine kuri kwa nyine insécurité. Zimaze kuba uwo mukuru wiwe aragenda antanga ahantu nyine aho niho bandeze nyine ndakura. Yagutanze agira ngo agukize cyangwa? Yego. Kugira ngo agukize? Kubera bo bahise nabo bahunga bagenda ruguru. Kuko babonaga uyu muntu ntitwamutwara ruguru ubwo se ubuzima bwe ntibyavamo. Urumva rero ansiga aho ngaho ndakura. Mu buryo se bazaga kumenya uko umeze cyangwa bagutanga? Oya ntabwo bantaye barankurikirana. Wabaye imyaka ingahe? Navuga ngo ari yose. Yose? Okay, turaza kwinjira. Wow. Turaza kwinjira aho ngaho. Wenda wasanga abo bakureze ari ababyeyi wenda kwa kundi tuvuga ngo ababembe n'abapfure wenda n'abashina abantu babi. Wenda turaza kumva.
reka twinjire bukeya mu buhamya bwawe ukuntu wabaye bavuga ubumuga ntabwo bavuga ngo ikimuga kuko ni ukuvuga nabi bavuga umuntu ubana n'ubumuga ubwo niyo mvugo nziza ufite ubumuga yego byagenze gute kugira ngo usange udafite ukuguru kandi waravutse uri umuzima nk'abandi bose? Okay, navutse nk'abana bose nyine uko bavuka ibihimba byose bikwiriye. Hanyuma uko nagiye nkura rero pole pole ndarwara. Inyuma y'uko kurwara rero haza kuzamo akantu k'agakomeri quelque part gutya. Ako gakomeri rero niko kateye kunca mu kuguru. Umva kagenda gakura kinjiramo indani karagenda kagera ku igufwa karatobora. Uko kagenda kinjira niko n'igufwa kagiye kinjira no mu igufwa ivu. Niyo explication bampaye. Urumva rero baramvuza ahantu hose ibiki kuvana n'ubushobozi bwabo kandi hari kera cyane. Abantu banzi nyine bazi ko nshaje ndashaje muri ico gihe nyine ubuvuzi bwari bukiri hasi. Ako nyine baragerageje bakamvura biranga completely. Bimaze kwanga rero baheza advice ababyeyi banje ebana umwana kugira mu muramire nuko mwamukata ukuguru mwemere tumukureho ukuguru. Nyine ngo babanje kubyanga. Nyuma yaho tugera ku bitaro nyine gukatwe ukuguru nyine bantwaraga mu masengesho. Barambwiye ngo byarazaga nyine mu masengesho ngo ubabare bugashira ngasinzira nkuko sinasinziraga. Hari ikintu cyitwa kurira. Nkarira ijoro n'amanywa kubera ububabare. Nkababara ngahwera. Yani n'ubu nyine iyo mbivuze nyine uri kungarukamo. Nkuri pe. Nukuvuga ngo igufwa rya ryaramunzwe? Ni nkuko. Ryaramunzwe? Ku mungu. Okay. Ngo gutoboka. Ya urabivuze nyine uburyo ku mungu. Urumva nyine bankora amasengesho bangeza mu rugo ngahita nsubira nkarwara. Mu masengesho bakavuga gute? Se bavuga gute simbizi ibyo bavugaga iyo ngiyo. Ico nzi gusa nuko nyine bantwaragayo ngo nyine ububabare bukashira nkasinzira iryo joro. Tukabakamarayo iminsi ngahe bakumva umwana yakize dutahane. Ubwo nyine igikomere kizagenda cuma. Nagera mu rugo umunsi nageze mu rugo nkamanze nongera ngasara. Nuko bibaga ibyo amasengesho babonaga nabyo bitari gufata neza. Ni gute none tuzora mu cyumba cy'amasengesho twarekwaga kwa muganga batubwira irya nyuma gatumenye uko byifashe. Nibwo bababwiye yuko ebana umwana kumuramira nuko ukuguru baguca. Kubera nyine ababyeyi banje bari bamaze kuruha nyine narwaye igihe kitari gito nuko ntibuka nyine niba ari amezi angahe niba ari imyaka ingahe simbizi ndi kwibuka. Ariko ico nzi ico nuko bari bamaze kuruha pe hari igihe kirekire. Biba ngombwa yuko gabemera nkuko ububabare bwonyine bwari bwarandenze. Bavugaga ebana umuntu kubaho n'ububabare bwose ahubwo reka twemere ukuguru kumuveho ntazo bari wa mbere kandi si wo wanyuma. Nuko baraguca. Ako se wenda ukira aho ngaho bacaga muri scan bakareba wenda ikibazo ahantu kiri cyangwa n'amagambo gusa babwirwa? Ibya scan simbizi. Ico gihe ntaza abaganda rikitekereza. Wenda simbizi wenda ntamenye. Nuko ababyeyi banje baremera baraguca. Nuko hari wenda ntaguce mu ijambo. Hari umugabo umwe atubwiye ubuhamya nawe bamuciye amaguru. Aratubwira ngo indwara yari arwaye ntabwo ari iyo gucibwamo amaguru. Aratubwira ngo ni ubuvuzi bukeya babonye nyine amaguru asa nkaho yabyimbye batekereza izindi ndwara. Ariko mu by'ukuri nta ndwara yari afite yari gutuma bamuca amaguru. Wenda bituma akura
ibyo bintu bibanza kuko baje kubimubwira nyuma aramubwira ngo indwara wari urwaye ntabwo yari kanseri, yari indwara nyine yo mu maraso, amaraso nyine amaguru akabyimba gusa n'inyama. Iyo yahita amakayo ituma amaraso atagenda neza, amaguru akabyimba. Hari udukayo mu mitsi, umva nta maraso agenda akibumba mu mitsi agatuma amaraso ari fresh atagenda neza. Ibyo bituma nyine umuntu abyimbirwa, ariko ntabwo ari byo gucibwa amaguru. Wenda wasanga nawe kubera hari imiti ni ibintu byoroshye kuvura. Urumva nyine nanjye wasanga nararenganye muri ubwo buryo. Wasanga wararenganye kubera kuko watacishaga muri scan ngo bakwereke ngo kuko amagufwa wameze gusa bareba ubabara nuko wenda babona situation imeze akavuga ngo reka baguca. Wenda ntawamenya. Ababyeyi baremera baraguca. Byari bimeze bite kuri bo? Bakubwiye ko byabaremereye bingana gute? Nyine byarabaremerereye bikomeye, nyine bari barababwiye kunca mbere barabyangaga, nibo bagumye banzungurukana hirya no hino, ariko ububabare bugenda buba bwinshi kugeza aho bavuze ngo reka tumuruhure. Twagerageje uko dushoboye byananiranye, reka tumuruhure turebe ko buno bubabare bumuvamo nanone. Yego nyine urumva yuko kugira bemere nuko babonaga nta yindi solution ihari. Ariko nyine ntibyoroshe, byarabaremerereye. Ibaze ko ari njye mfura yabo, ni njye imfura yabo ngo icitse ukuguru, urumva, kandi bandonse batinze. Umva yuko baremererewe bikomeye. Ndabyumva nk'umubyeyi uwo ari we wese cyangwa se umuntu mukuru uwo ari we wese ashobora guhita bifilinga kumva ngo runaka bagiye kumuca ukuguru, noneho umwana wawe noneho mu bwoko bwacu urazi mu bwoko bwacu batatangira gutekereza ngo nta muntu uzamushaka, nta kintu azimarira, ntazabasha gufasha ababyeyi biwe, wenda ntibazaza bamutuma iwacu wenda ngo kuja gutoragura cyangwa se kuvoma. Urumva ni ibintu dutangira gutekereza ukavuga ngo umwana agiye kuba uwaho gusa nta kamaro amaze. Kandi sinzi mu bwoko bwacu, sinzi ibintu ukuntu tuzabyikuramo. Umuntu ufite ubumuga n'umuntu muzima yakwiga agakora akazi gasanzwe kuko ubwonko bwe ntabwo buba bufite ikibazo. Ntabwo ari wenda turaza kubigeraho imbere ho bukeya. Ukimara gukura bagukasa ukuguru ukiri mutoya, ukimara gukura hahandi utangira kubona abandi bakobwa bari gukina imigozi, gusimbuka imigozi, babyita gusimbuka imigozi, na twa dupira baza simbyibuka nanjye ni huru, ni bari huru. Gutekereza ko utazayikina, utazasimbuka umugozi, wenda hahandi utangiye kuba teenager, nyine utangiye kumenya ubwenge. Watekerezaga gute kubona ko wenda udafite ubushobozi abandi bana bafite? Shawe byari bigoye, byari bingoye. Hahandi numvaga no kwiyahura ngapfa. Nukuri urumva abandi bana barakina ibyo bakina byose sindimo, kandi nkumva umutima urabishaka ngakinira mu mutima. Urumva icyo kintu, kubera rimwe na rimwe wasangaga abana ntibashaka nko tunakinana, kubera nyine hari n'udukino tumwe na tumwe nari nshoboye, ariko kandi ugasanga ndimo ndadelaying ukuntu bikica umukino. Rero kubera ibyo ngibyo ugasanga nyine abandi bana badashaka nko nja muri ekipe yabo. Urumvaga nanjye bikambabaza bya danje, bikambabaza. Nabaga nicaye iriya ndi kurebera kure, nuko bikandya pe. Rimwe na rimwe nkaja n'ahantu nkarira cyane. Ku ishuri cyane cyane ibyo ngi niho bibera, kubera kuko abana bava ku ishuri mu gitondo ukagaruka nimugoroba. Ku ishuri byabaga bimeze bite? Wenda nko muri primaire byabaga bimeze bite? Muri secondaire, wenda muri secondaire abantu batangiye gukura, bamaze gukura nyine bari kugenda basobanukirwa gato gato. Urumva muri primaire ho yari danje. Umva nize primaire meze nk'umuntu uri mu mwijima ukuntu nyine kugenda nyine, kubera kugenda nta bundi buryo bansukuma. Shaka utuyeskize two gusiba ishuri, kubera yuko mba nzi yuko
nta mwana n'umwe uri bwemere nk'inkina kandi urabizi ko muri primaire imikino aba ari myinshi amasaha ya siporo ndebe bakambwira ngume mu ishuri abandi bana bakaja muri siporo nkaza ndebera ku idirisha gusa umva mana ese ubuzima kweri kugeza na ryari noneho sinzi ukuntu nyine ntamenye sinzi ukuntu nyine umutima wambwiye ngo ntugire ikibazo akaguru kawerega nawe kazakura urumva nkiri umwana ntugire ikibazo kazakura urumva nanjye kaguma kantera morale mvuga umunsi kazakura ibi byo nzabikina nkuremo retare yose urumva nk'icyo kintu nuko nyine ariko nabaye mu buzima bw'umwijima gusa bw'ububabare bwinshi bw'amareje menshi amadiscrimination ntashobora kuvuga ebana byari danje mu ishuri kabasha gufata seho wenda bo twiganye bazareba kino kiganiro bazoshire muri commentaire twumve byari bimeze gute sinari umuswa kabisa serious akiya Mungu nawe uzokugura ari ku mutwe ni fresh muri secondary gusa nuko nyine muri no minsi hano Nairobi nabaye umusazi hayi umusazi nsigaye nibagirwa ibiki stress zabaye nyinshi byadanje ibintu byinshi nyine serious wizika ubundi muri secondaire nize commercial mibare urimo ndimo gusa nyine ari igihe nyine numvaga kandi ntari kubyumva neza gusa ibi bintu ni ibiki ntaza mwarimu ikibazo akanyicaza nkuko byari bimurenze ariko nari ndimo wow ndumva ari byiza kabisa gihe uri mu mashuri wumvaga wiga ufite ambition yo kuba uzagera ku kintu gikomeye wumva cyangwa kubera kuntu wenda iyo discrimination bagukoreraga ukumva yuko wenda nta n'ikintu wakwigeza wumvaga uzaba umuntu umeze gute mu bwana bwawe cyangwa n'ukuri mu bwana bwanjye ho numvaga ntari umuntu numvaga ari wa wundi se namwita ibiki nta accessoire tubiko tuwapo ntacyo maze nta nicyo nzamara ahubwo nopfa bikava mu nzira nkuko numvaga ebana byari danje kweri ariko hamwe n'Imana nyine icyo gihe sinapfa mu gihe nari nihebye mbona ntacyo nzimarira biragenda gutyo nyine nubwo numvaga ntacyo nimarira nzakwimarira ariko ubwenge nabwo bukanga ku ishuri muhanga rimwe na rimwe nyine naronkaga amafelicitation amakado menshi nari enfant exemplaire ku ishuri nuko nyine rimwe na rimwe nkaba ibi byose se n'ibyiki hahandi uko nyine twakora intero nk'abana ndabitoye ko byagendaga mu nyuma nyine uko nagiye nkura ngera muri segonderi rero nibwo akenge katangiye gufunctiona nkaho buke siko ngeze muri segonderi we ndi gukura kuba ndi gukura akaguru kanjye nko kaguma kaba kagufi aho gukura ibintu bisobanura iki nyine numva birancanze ariko hamwe n'Imana nyine muri secondaire nagiye ngira amakonaissance mbere ga muri primaire sinavugana n'abantu usibye abantu bo mu rugo ku ishuri gutyo abandi sinavuganaga nabo numvaga ari sinzi abaye étranger tu ariko muri secondaire kubera nyine umuntu abatangiye gukura mu buke gira curiosité abandi bana bo ku ishuri bambwira ibiki umwe nyine arambwira ngo unajua shangazi yangu na yeye ni kilema kavugaga ni kilema ni kilema sawa aba numva arantutse iyo gihe nyine nahise numva nkaho umuntu untutse tu
badaye nyine ntangira kumenyana n'abantu bamugaye nuko abo rero nibo batumye wiyakira ntangira kumva aho sasa niho nshaka wiyakiriye ungana gute wenda hari ibihugu bimwe bigenda bigira amasosiyasiyo y'abantu bafite ubumuga bigatuma biyakira vuba bakabaganiriza ndetse bakabereka nigeze kubona harimwe no wacu we afite ubumuga bwo kutabona ntagabona ariko n'umwarimu muri kaminuza arigisha muri kaminuza so barahura bakabereka abafite ubumuga kandi akabereka ukuntu biteje imbere bafite icyo bamariye igihugu urumva wowe sasa byagenze gute kugira ngo byabaye ryari ufite imyaka ingana gute kugira ngo wiyakire uvuge ngo nanjye ndi umuntu nk'abandi ndewe aho nakuriye ibyo by'amasosiyasiyo nta byari bibaho kila mtu alikuwa anaishi kivyake urumva aho natangiye kubona abantu bamugaye nigiye nagiye gukoresha proteze ubundi nagendaga bamperekeje nkagaruka hampereke urumva nta space naronkaga yo kwisanzura ariko nyine maze gukuraho bukeya nkaza niyiba nyine nkagendayo icyo gihe rero nibwo natangiye kubonana n'abantu bamugaye ndavuga ko mbese ndi njye nyine we nkatangira kubona aba bantu nk'abamugaye cyane kundusha none nahora mbona ndi initire none aba nibo bayinitire ugasanga we ntibafite amaguru yombi ugasanga nyine wenda bafite amaguru yombi ariko nyine yaramugaye cyane ku buryo nkabona kandi ayo maguru ari kubaremereraho ahubwo yocibwaho makuru urumva nyine ntangiraga rimwe na rimwe nkumva nyine bimbereye nk'umutwaro ku mutima mba ndababaye mana abantu kweri ni gute wemeye aba bantu ureba nkuriya kweri uko kera ndi kwibagirwa ntangiye gutakira abandi nkuriya kweri ibiki nyine nguma gukura nyine ariko icyo gihe sinovuga ko nari niyakiriye nyine ngo niyakire nkuko nari ngifite amakomplexe kujana n'abandi ahantu bambwira nyine ngahita bambwira mugende nyine nifitiye amadevuware ndi bukore cyangwa nifitiye ibindi bintu nk'ibyo ubu nta ambiance wigeze ugira mu bwana bwawe nyine naje kuyigira badaye waratwitse abanzi bazobivuge bitubwire nakanyujijeho ariko abantu nuko nyine ngira nyine iyo ntuze complexe iranyica nambara nkabona ntaberewe najyana n'abandi bakansiga mu birometero bibagiwe yuko turi kumwe nyine nkumva biri kumvuna pe abantu turi kumwe none baririya ndino nta nubwo bashobora kwiyumvira yuko ndashoboye kugenda nkabo kubera ibyo bintu byose nkabikwega nkaza nanga noneho kuzoza ngenda nabo urumva bashaka nko dutembera ahantu nkababwira wapi ntabwo ndi bugende ikindi nacyo wasangaga ebane tugeze mu myaka y'imitereto nayo icyo nicyo nshaka butse aho ngaho niho nshaka cyagiye wari umaze kugera muri segonderi kuko ko navuze ngo ndakakubaza uhansobanurire fresh urabona iyo umaze kugera muri segonderi abantu bakuriye mu mujyi cyane apana wenda bakuriye ruguru wenda basanga bitarabaho n'uburyo byabagaho bitandukanye natwe bo kwibara abantu iyo umukobwa atangiye gukura afite imyaka 15 utangiye 16 17 utangira kumva wagira kopine wowe sasa wumvaga uzagira umukunzi mbere numvaga bitandeba hireba kandi ninde uzankunda ninde wankunda nkanabazo abadafite ubwenge buke abafite ubwenge bakuvuga nze gute abafite ubwenge buke abafite ubwenge umuntu yasiga bino bikobwa byiza mba mbona hano biteye neza akanzaho kweri vuga abafite ubwenge ntabwo ntawankunda pe nyine nkabica amazi gutyo ariko kandi nta nteretaga icyo gihe wapi muri segonderi
bo turaza kugeraho imitereto yataye Aha. nyine nta icyo gihe nta n'uwanteretaga tukajyana n'abandi bana nyine twakuriye hamwe bo nyine ukabona abahungu bari interese bakabavugisha njyewe wapi ndakonfirima yuko ntabwo naronkwa umuntu unkunda icyo gihe wiga mu kangahe? mu hambere segonderi mu nyuma rero uko nagiye nkura ngeze muri za 4e rero ndavuga ndi gukomeza gukura abana. We ntukunde se ntubona umuhungu uvuga ngo nyine rimwe na rimwe nabonaga abahungu nyine uyu muntu anterese yabiki nkarindiraga nkatereta nkaza mwiramukisha ibiki nkarindiraga atera akajambo twebwe twari dufite umucyo twanga yuko nubwo ukunda umuhungu utomubwira ntiwamubwira komeza nta kibazo ntiwamubwira ukarindiraga ngo ari utangira noneho nkamuramutsa nkabona wapi abandi bana barahiriwe ubwo nyine hari igikobwa ari gutereta uyu nguyu nyine ngejeje muri 4e segondere ntangira bana imyaka iri kugendana hase abandi bakundana gute ahubwo nkaza mbazaga abashiti banje ubundi bigenda gute mubwira niki ahubwo nyine baguma kumbwira bambwira nkumva ari nk'ibintu by'uburofu kuntu bidafite formule ariko ntangira kumva mfite amatsiko menshi shaka kubimenya nyine bana ngomba gushaka umuntu tu uvuga ngomba gushaka umuntu uko bimeze kose nanjye numve ibyo baza babwira bahora bambwira abashiti bana ngo uyu nguyu ngo turakundana nkanyo mukundane ni gute bimeze gute nuko haragera rero igihe cy'imitereto nyine Imana iza kungirira neza hayitokeza nyine abakolege banje n'ubu nyine turavugana. Mwene wacu? Oya ntabwo yari umumambure amambure se ndari kuntereta ubundi reka abana bari n'abana babi gusa nyine icyo gihe mbere kubera ko nari muri aba bandi bakongomani bandi abamambure twarabatinya narabatinyaga uraza kubatubwiraho igihe cy'imitereto kiragera umukolege wanjye umwe nawe yari aturutse ahantu simbivuga ahari ataza kuzumva nta kibazo yari uw'iwacu nawe ni umukongomani nyine umuhe bwoko ni w'umubembe ufite ex w'umubembe mfite ex w'umubembe kandi n'ubu nyine turacyavugana umwana mwiza cyane ndamusuhuje ahari yitwa oya sinamuvuga ubu nyine yagiriwe Imana aje muri Amerika muracavugana turavugana ex w'umuntu uko turavugana nyine ankubitiramo rimwe na rimwe ariko nyine tutangiye kuvugana ubu vuba twari twaraburanye burundu umva yaranshakishije ahantu hose yaje gukura nimero yanjye ku muntu uri Bukavu murakundana turavugana uwo mutipe rero turakundana akonyera nkaza numva ibintu ari ese ni ibiki we ntiwamukundaga se basi mbizi ubundi nta nubwo nari nzi niba gukundana ari n'ibiki nyine byari nka curiosity yantumye yo nyine nose nta kantu wumvaga mu mutima wowe njyewe icyo nari nzi nuko ndi gukundana tu utazi icyo ari cyo ntumve umukunze like ntumve wamubona buri kanya wapi nampamagaye buri kanya numvaga ari kunsumbuka ni ukuri n'ubu niko umeze se ntabwo urajyaga crash iby'ubu nyine turabivuga nuko uwo mutipe rero antera imitoma ndavuga ubwo nta sinamutu baba sinamutu twende nawe sinamutu nuko ngo turakundanye ka utumesaje utucyumva ese ni ibiki mukera narushe ubu nta kigenda pe nta kigenda mu nyuma
biza kurangira nyine sinzi ariko byarangiye ari uko iwe yavuye kuri icyo kigo niba baragiye sinzi niba baravuye Uvira sinza nibuka neza uko byagenze ariko muhita mutandukana gutyo burundu biba birara nta nubwo ugeze wumva hari akantu k'urukumbuzi usigaranye nyine naramukumbura ariko bisanzwe bisanzwe nyine nk'umuntu w'umushuti wanjye twiganaga nkamukumbura nuko rimwe na rimwe tukandikirana yahise aja mu Bugande cyangwa sinzi niba yari yaragiye Bubembe entre Bubembe no mu Bugande sindi kwibuka hamwe n'ahandi nuko tukandikirana rimwe na rimwe nuko yakubwiraga iki cyiza akunda kuri wowe byari iby'ubwana kandi I love you bitafite mahana nyine none se waje gukundana ryari urukundo rwa rundi wumvaga uwo muntu mwashakana nawe ndi muri kaminuza nibwo akundanye n'umuntu ubuhe bwoko w'umumambure wow byatangiye gute umumambure twahuye nyine simvuga cyane hejuru yiwe ariko ebane aho naravuze hano mpaka mwisho yarera gukunze byadanje nawe umukunda byadanje mwahuye mute mwahuye mute twahuye nyine nkuko twari tubana muri quartier aho nari ntuye Burundi okay muri quartier nyine najya ku ishuri tugakubitana nuko rimwe na rimwe nyine nawe yarayiga kuri universite rimwe na rimwe nasohoka mbere nyine ukamutegereza nkamutegereza cyane nkamusanga kandi universite yo yari kure naho niyanjye ukemera ukagenda nkaja ngatega nkamusangayo nkamurindira muri kuru barangiza akaza akansanga tugatana kandi dutahe tukagaruka iyo aho nigira ubone nigiraga hafi no mu rugo tukongera tukagaruka icyo gihe rero nicyo navuze wow kumbe niko bigenda urukundo ruraryoha aragukunda urabibona ndabyiyumvamo kabisa nanjye hahandi numva ebane apa uyu niwe mugabo mwakundanye igihe kingana gute nta nubwo byatinze cyane ni nk'umwaka ngira ngo umwaka ni mutoya abizi se numvaga nshaka nko bikomeza niwaryoye cyane byarangiye kubera nyine nawe urabyumva mpambura umukobwa umugaye ebane nidanje ariko barashakwa hari kera ariko bashakwa ari uko bavuye hanze abanyamerika abanyakanada bahe ukurabona uramutse ugiye hanze nk'ubu ngiye hanze hano bakurwandi notere twabyadanje kandi gabana ariko ntawe nakwemera kubera byararangiye kuri ubu ngubu ngiye hanze ubu nyine ndi hano ni mu nterete ntibazaguterete nibaze ni mu nterete ndahari kandi ni ikimama cyiza pe uri ikimama cyiza wabibonye biteye ubwoba nawe bari kubibonerega ababibona nyine ni muze ninde wasezeye undi icyo gihe nyine habayeho complication ya famille byari bigeze muri kayo gushaka nkuko nyine bari bamusaranye ngo ashake bari kumupanga arababwira yuko njyewe ntimunshakire umukobwa hari uwo nifitiye uramufitiye iminsi yose tutabizi ngo arahari pe kandi niwe nzashaka urumva badaye aramubwira ngo nindi aramuvuze nyine umuntu agenda kuvuga muri famille umukobwa runaka niwe tuzakundana niwe tuzashakana amvuge rero ibibazo biba birabaye nkuko bari banze biraba pe intambara iwe yaragukundaga bya nyabyo byadanje yagusezeye gute none nyine yaraje arambwira ibyabaye nyine ariko arambwira ngo ntabwo nemera uko bigenda kose ntibashake bance mu muryango ngenda reba undi mwana kweri bamuce mu muryango kubera njyewe ibyo bintu kweri nanjye ubwanjye sinubyibabarira avuga sha buri umuryango ni ikintu cy'ingenzi
ni ikintu cy'ingenzi. Hari igihe waguca mu muryango nkazoja kukubera ikigeragezo, nabyo birashoboka. Ibaze noneho baguciye mu muryango, umugore baguciriye mu umuryango akubereye shetani. Ahubwira umuryango ni ikintu gikomeye. Njyewe nta kibazo mfite. Ubwo nyine Imana nyine ntiyari yapanze yuko tuzabana tu. Genda wumvira ababyeyi, nta bundi buryo. Tuba turangije gutyo. Umunsi wa nyuma mwasezeranye yakubwiye gute? Umunsi wa nyuma yagusezeye? Yarambwiye nyine uko bimeze kose. Uko bimeze kose ni wowe wanjye. Ubu aracahari? Ntacyo mbivugaho. Oya aracahari ariko? Arahari. Ntabwo mujya kwandikira? Ntabwo ujya kwandikira? Hakigiye kirekire nta connection igihari. Nta connection. Mu buryo atakwandikira? Yarabyaye? Afite abana? Afite umuryango. Okay. Reka ngubwira ngo Paul, ni ibigeragezo bibaho kubera ko cyane cyane mu bwoko bwacu iyo ufite akantu gatoya, sinshaka kukita izina bajya bakita gusa, ni ibintu bizacika kandi intambara tuzarwana kandi karangira. Kubera ko mu bindi bihugu irarangira mu bindi bihugu fa ku umuntu wenda nk'ezuri debile no kuvuga ngo ntufite ukuguru kuboko cyangwa iki, ni ibintu biri no mu bisanzwe rwose kandi siko wavutse ngo wenda ngo ni hereditaire bizakomeza ngo bikurikirane abantu no kwihangana. Reka ngusubize inyuma gatoya, bavuze yuko so wanyu yakuzamukanye yanga kujyana muri ruguru kubera ko hari intambara, agusiga ku mubyeyi w'umushi n'umubembe. Yagusizeho nk'inshuti yabo cyangwa n'ubishaje bone ngo hari abana bagurishije cyangwa barakugurishije? Ntabwo njye bangurishije. Urumva Uvira hari ikigo cy'imfubyi cy'abana b'imfubyi, aho rero niho bansize. Bagusize mu kigo cy'imfubyi? Hako ntabwo ari imfubyi? Byagenze gute? Nyine kubera ubuzima byari byanze ntahandi yari kunshira. Bagutanzemo nk'imfubyi cyangwa nuko okay. Ababyeyi bakajyaza kugusura gute? Barazaga rimwe na rimwe, byaba bigoranye ariko nyine bakaza tu. Wabaye gute muri ico kigo? Hari abandi banyamurenge bararimo? Barimo. B'imfubyi? Mwakuranye? B'abakobwa cyangwa abahungu? Mixed. Okay. Wabayemo gute muri ico kigo harameze gute? Urumva ni ikigo cyari kifite abana benshi cyane. Abamambre bari barimo, ayandi moko yari arimo. Nta kibazo nyine cyari gihari gusa. Gusa nyine naho hari ka discrimination gatoya nyine kanje. Ariko ntibabishake kubigaragaza ariko nyine narabibonaga. Iyo bari imfubyi ariko nta bumuga bafite? Okay. Nuko niho nakuriye tubuzima bwose. Wa mubyeyi sasa wavuze bababyeyi babashina bawe? Ni mama wanjye. Gute? Urumva muri ico kigo niwo ba directrice bararewe ico kigo? Oya, muri ico kigo ubwo bagira amazu. Buri nzu ikagira umubyeyi wayo, buri nzu umubyeyi. Noneho mukaba abana buyu, mwebwe muri abana buyu. Abo babyeyi b'amaho ngaho nabo? Okay. Wisanze mu muryango w'abana bangahe? 18. Abana 18? Babyarwa n'umugore? Oya, n'abantu batandukanye nyine bose b'imfubyi bajyaho. Nyine twese tugashigwa mu nzu imwe, bakaduha mama wacu. Okay. Yabareraga neza? Neza. Nk'umubyeyi nyine. Nose uwo mubyeyi bagafite abandi bari hanze? Akaza kababera ababyeyi nijoro akajya kubera abandi babyeyi? Oya, wewe yarabamaho yajaga iwiwe muri konje gusa. Oya, nuvuga ngo umunyakazi? Ni umunyakazi. Wow. Ariko nyine ni mama wanjye. Ni gute umufata nka mama wawe? Ni mama wanjye kandi mukunda kubi. How? Nose wandeze kuva ndi muto kugeza nshaje. Ubwo se wavuga gute nko atari nyoko? Kandi twabitaga ba mama. Akabagaragariza urukundo rwa nyarwo? Urukundo.
okay iyo mukuze mugakura musohokamo gute mu kigo? Ubundi iyo tugeze muri segonderi tuba tumaze gukura nyine dukumi udusore dusohoka mu kigo, ariko aribo kandi batureba agafata nk'abakobwa 10 nyine bari mu kigero kimwe tukaja hacu mu nzu yacu hanze akamuri cya kigo. Abahungu nuko nabo bakaja mu nzu yabo hako bakabareba bakatureba bakaza bareba batumenyera buri kimwe cyose n'umuzamu muri make aturabana. Hanyuma ababyeyi bawe bamara kumva ko wasotse ndakuze kuki batakoze follow up ngo bakujyane mu rugo? Ntabwo bari kuntwara nkuko ntaho bari bafite bantwara, babo bari ruguru. None se byari bivuze ko utari umwana wabo? We nari uwabo ariko bari ruguru ntibyakunda yuko ngendiriye. Ibo bakaza kakubona nkande nk'ababyeyi banje kandi bari bazi muri cyo kigo ari imfubyi zabagamo. Nyine mu kigo ntabwo bogenda ngo ndise wakana kandi nyina wakanaka. Haraze nyine bakandeba ninjuzi inkware abanje. Wari ubizi nawe? Ntushake ko mwatahana wenda? Wapi? Kumva ko ushaka kuguma aho ngaho? Okay, waje gutaha ryari wenda usubira mu muryango? Gusubira mu muryango ntuvuga ko ndi hano muri Kenya. Ntabwo ugeze usubirayo? Oya, gutaha mu rugo naragiye muri vacances ndi mu Kangahera mu wa kabiri wa university ngirango. Ico gihe cyose utarataha? Nibwo nyine numvise ebana apena kwa too much. Sinzi abo tuvukana. Usibye musaza wanje nkurikira niwe narinzi nkuko wewe yaje kwigira ibuvira akaza gusura. Wewe niwe narinzi, abandi bose ntabo narinzi. Urumva nta n'umuntu abana tuvukana ntabwo mbazi. Mama wanje ubwo nari muheruka ryari simvyibo. Urumva abavandimwe bose nta n'umwe narinzi. Nyine numva noneho apena kwa too much kandi ico gihe nari maze guhura n'abanyamurenge benshi. Sinavuze mbere ko abanyamurenge twabatinyaga. Mwabatinyiraga? Twabatinya kubera urumva aho twari tuba nyine batubwiraga nk'abanyamurenge ari babi, arabicanye. Kandi namwe muri bo? Nta nubwo narinzi nk'undi umunyamurenge. Okay. Umunyamurenge mbimenye nkuze. Waruzi ko umuki? Ndu wabo nyine. Umuki? Ndu niba nari umushi niba nari ibiki. Uzi uruhe rurimi rwabo? Ari urwo nzi, nta nubwo twari twemerewe kuvuga ibirimi by'ababyeyi nyine. Ariko nyine batubwira yuko ari babi abicana ibintu nk'ibyo nyine ibintu bibi ku buryo abonaga umumambure umwiriye ugashaka iyo kwepera nta kuvugisha. Nuko rero ngeze i Burundi rero nibwo natangiye kugirana ubusabane n'abamambure ho buke nyine ukuntu nyine, ariko nyine bitari bya cyane mfite ka kaboro tumu mutima ni kumuzoea sana yampenda kanshira ahantu ijosa karica. Nuko nyine uko ngenda menyerana nabo nsanga aya kumbe ni watu. Nonse waje kumenya gute ko uri wewe? Shano kuri sino bisobanura ngo ninde wagusobanurira kuri umunyamurenge? Umva abana twabanaga mu kigo bo baragendaga mu vacances wabo. Bakaza nyine bakavuga ibyabo ibyo baciyemo muri make nabimenye nkaho biciye muri abo ngabo niko nubivuga. Urumva ari umwana umwe wagiye iwacu nyine ahura na papa wanje amubwiye bira yo mwana wanje Nyambibi ariyo ibiki n'ibiki. Mu kigo bakwitaga Nyambibi? Nyambibi? Bose ntumva ko ariko basa narinzi nkari n'izina ukuntu barihinaga ukuntu Nambibi. Nambibi twa Nambibi. Nambibi sasa wamenya ari ibiki. Ndumva nuko numva ari hatari gusa mfite urugendo rurerure rw'amakuru cyane nyine ntahamenye. Hanyuma uza kumenya kuri umunyamurenge ibyo bintu byose bakubwiraga bakubesha wabafashe gute abantu witaga ababyeyi bawe?
urukundo ni rwa rundi. kandi barakubwiraga yuko muri babi? Barabimbwiraga ariko nyine umva nyine yari igihe cy'intambara birumvikana. Nta nubwo nigeze mbifatamo umwanya muremure gusa, ahubwo mbona ari njye wari igipfu. Hari n'igihe nyine mvugana n'abandi bana twakuranye, bane turi kwa birofa. Bari he? Hari abari hano. Azamuje nawe please. Nzaguhuza ntarebe. Okay. Agace gato wenda turangiza ikiganiro kugira ngo tuzaze gukora part 2. Wavuye hari uri kujya. Byabaye birebire. Oya ntago ari amakuru menshi. Ibi nibyo byiza gusa ngenda ndashaka tuzakora part 2. Bitewe n'ubumuga ufite. Hari ibintu bigeze bikubaho bibi wowe utabagufitemo uruhare cyangwa se nko kugufatirana bakaba bakugirira nabi bitwaje yuko wenda nta kuguru ufite? Kumfatirana bisobanura gute? Kugufatirana ni okay. Kugufatira utazi Kinyamurenge. Okay, uzi ko hano muri Kenya ariho navuga Ikinyamurenge. Ubundi wavugaga Igiswahili? Okay, ni nka tuvuge wenda impact mbi zakubayeho. Wenda zivuye kuko udafite ukuguru. Okay. Hari ihohoterwa ryose wigeze ukorerwa mu buryo bwiza? Ihohoterwa physically, psychologically. Psychologically basi. Na physically byaragukorewe? Psychologically. Physically wapi? Pine bisanzwe tu. Okay. Niki kintu umuntu yakubwiye wenda ari umuntu mukuru bitewe n'ubumuga ufite akaba yagusubiza inyuma kandi mu bihe umaze gukura? Yaba ari umunyamurenge. Okay. Reka ntangirire wenda nko mu kigo. Igihe hari ibintu twakoraga bya Louis Mars, ni iby'abamama, umunsi mukuru w'abamama ku isi. Ari ukuntu twagiraga Louis Mars ni itariki 8 z'ukwa gatanu. Z'ukwa gatatu, sorry. Mars wenda abantu tumva France sinzi ko naringiye. Urumva baguraga ibitenge bagaheza abakobwa bose nyine bamaze kubyiruka nyine bazoja kudefiramo. Urumva ndebe bakanyima. Kandi uri umukobwa? Kandi ndi umukobwa wo muri ico kigero. Ntagenda gufataga nk'abandi apana we apana. Urumva ico kera nkumva kera kira ahantu. Urumva? Nta muntu wakubwiraga ko utazabyara? Ibyo byose si byo kuvuga. Ahungu benshi bo akaza kuntereta nabi mani. Bari baza gutereta umuntu ukamubaza ibyo kubyara. Hase urubyaro ni induruzi. Ibyo kubyara utakubwira gute? Ngo shango nukuri ngaro rukobwa rwiza ariko nyine ndi gutinya kugutereta buriya se wabyara umuntu agushatse. Urumva icyo kintu? Urumva ubwo bugoryi we? Ubugoryi n'abandi. Kuri umva biri kundya ahantu nyine. Kugeza aho nyine nanjye byahise binyafekta kabisa, nanjye ntangira kwemera ko ntobyara. Serious? Kabisa. Natangiye kwemera nko ntobyara nkuko si umuhungu umwe si babiri babimbwiye. Avuga buriya abangaba babibaza kubera yuko bafite amakuru menshi wenda. Nanjye ntangira kubona isa ntabwo byavamo. Ubundi nshaka umugabo ngo nzakora iki ntazobyara. Urumva nyine natari. Okay, reka turangize ikiganiro. Buriya akenshi hari ibintu bitubaho tutabigizemo uruhare cyane rwose byinshi kandi bikadukomeretsa, ariko buriya abantu bagakwiye kumenya yuko ikintu nta kwiha. None se ninde muntu wakwishimira kutagira ukuguru? Ninde nyine? Hari uwo? Ninde muntu wakwishimira kubinjiji cyangwa se wenda kutagera ahantu kure? Ntawe. Nuko utabufite nketse cyangwa se ufite ikibazo mu mutwe. Rero niyo mpamvu abantu batagomba iyo umuntu ari kugucumita ikintu cyangwa se ari kugusubiza inyuma akakubwira ko nta kintu ushoboye kandi ari ibintu utikoze wenyine, aba ari kugushira nko mu mwobo. Bura
ni byiza yuko abantu bisobanukirwa bakimenya yego ariko hari igihe umuntu ajya avuga ijambo ibaze nk'uko umuntu akaza kukubwira ngo se uri mwiza physically umuntu akurebye uri mwiza ariko se ndagushaka uzamarira iki urumva ko ni ijambo ribi byatuma wenda bararisohora ariko batazi imbaraga ry'iryo jambo ntibazi ibintu bingana iki ryononye muri uwo muntu shani bazi yuko isi ari gatebe gatoki ibyambayeho nayo byakubaho iyi si ejo bundi hari umutipe umukobwa mwiza wo Slay Queen yari muzima agenda nk'ibyo Slay Queen uri mu kubona ejo bundi yaje nta kugura afite amaguru yombi kuguru kumwe aravuga ngo naje kumenya yuko umuntu ni ubusa ushatse mujye mureka kwishira hejuru cyane kubera yuko wishira hejuru none anga mu kanya ntuzi ukuntu biri bugende wakinjira mu modoka kuguru kugacika cyane rwose ni bangahe se bamugajwe n'imodokari impanuka ukabyuka bien ukagenda mu mafere yawe ukisanga mu bitaro ngo amaguru barayaciye ngo ibiki ukabyuka ukisanga ngo stroke ngo ngiye nuko sha nyine ari umuntu wigeze kuvuga ijambo numva nyine rinkoza ahantu yaravuze ngo iyo ubonye isi itaragukaranga ngo ntugire ngo nuko yakwibagiwe iri kugushakira ibirungo ibaze none ibyo birungo byose ni ibikusanya bikakugwaho ni ukuri mugende muba abana beza mureke ibintu byo kwikunda n'ibintu byo kwigira nk'aho ari mwe mwaremye isi n'abantu ni ukuri pe ntawe uzi umenya kandi cyane cyane uno munsi ndi mu byago ejo wabibamo cyangwa ejo bundi cyangwa nubwo utabicamo abana babinyuramo muri make ibyo utakwifuza ko bagukorera ibyo utakwifuza ko bakubwira wewe ubibwira abandi kubera iki ubibwira abandi kubera iki rero ibintu byose ngo byishurwa hano ku isi siko bivuga mugende mwitonde mwebwe abatubwira nabi amagambo apfuye abadukorera ibintu bibi hano iyi duniya ibyo nyine uzobibona reka nkubwire ikintu kimwe mwana sibyo ntuzigere wumva ikintu umuntu akubwiye sibyo ndabizi n'ubundi wenda wumvishije byinshi wenda cyane rwose hari igihe umuntu yirengagiza rimwe na rimwe ariko atari uko utabyumvise ariko bane mugende mubebeza abana mube cool umuntu ni umuntu aba mugaye aba arwaye aba ari iki gupfa kuba gusa ari umuntu iyo tu inatosha tugende tubona kandi nimba ntacyo nagufasha ne kugusenya utamfashije ntibisigura ko nzofashwa n'abantu bose sibyo abashoboye bazomfasha abadashoboye nta kibazo mureke kunsenya naho ngeze sibyo mwikomereze gahunda zanyu natwe dukomeze izacu siko bimeze ndagushimiye cyane ariko mu minsi mike tuzabaha part 2 kandi ndatekereza ko nagiye gufungura channel kuri The King dufite muzankurikirane ni kuri bazagukurikirana mfite ibihumbi bigiye kuba 10 ndabura abantu nka 200 nibaze vuba nibaze nukuvuga ngo iki kiganiro part twafunguye channel yiwe muzamushigikire n'umwana w'umunyamurenge nkuko mwadushigikiye nawe aza yicara abona umusaruro atekereza ko ari umuntu nawe arashoboye kuvuga yarize afite ubwenge yarize kandi nta kintu atabasha gukora so ndabasabye kugira ngo muzamusapotinge nuko muzamusapotinge nanjye nzakora iyo bwabaga icyo nshoboye kugira ngo abashe nawe gutera intambwe imwe tu so ndagushimiye cyane ndagushimiye nawe Imana iguha umugisha kuba waje kandi Imana iha umugisha abantu bose bari gukurikirane yego urakoze cyane n'abazonkurikirana bose mwebweho nzobafatira umwanya wanyu hari ibintu byinshi biryoshye biri inyuma ntimugire ngo ni ibi ngibi yego iyi ni introduction yego urakoze cyane ubutaha tuzakora channel uri mu wanjye none
yaho sibyo sawa tuzashaka imodoka ikuzane nta kibazo sawa sawa urakoze yego